ariyo uyu munsi pasi twamuhamagaye ngo aze tumushyikirize impano ya Perezida wa Repubulika. Pasi nyuma yo kwakira igari washyikirizwe na minister ariko n'impano ya presidenti nyakubahwa presidenti n'icyo bavuga. Yes, bakurikirana Afrimax TV mwanje mwiriweho amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo gukurikirana Afrimax TV gatano kuri gatano. Remember to subscribe kuri Afrimax TV kugira ngo stories zacu zikugereho. Dufite story nyinshi zitandukanye kandi ari nziza kuri wewe urimo gukurikirana buri munsi buri gihe buri kanya and even right now. Inyuma byose, my name is Bakti. Ubu ngo tukaba tugiye kukubwira what is going on. Uyu munsi kuri camera za Afrimax TV ngira ngo muramwibuka umusore wanyu wo kugisenya akabitwa Pasi Kagare twaramuse kugisenyi atwereka ibikorwa byinshi bitandukanye akoresheje akagari kiwe ngira ngo murabyibuka mwarabibonye. Benshi baraduhamagaye, benshi barambwiye ngo Bakti mu by'ukuri Pasi ararenze, azi ibintu byinshi bitandukanye, ni umusportif wuzuye kandi uzi ibintu byinshi bitandukanye. Nyuma yangaho uko ariko kose ibintu byiza iyo byagaragaye uko ariko kose bisubizwa na neza. Pasi nyuma yo kuba yagaragaye mu kare kagari adukoreye ibintu byinshi bitangaje, dutangiye no kwibaza ese mu Rwanda ibi bintu birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka. Uko ariko kose uyu munsi ndaza kukubwira uko byaje gukomeza ese bimeze gute. Tukaba turi hano kuri Stade Amahoro, tukaba turi kumwe na minister wa sporting akabitwa Aurore Mimoza Munyangaje, tukaba turi kumwe nawe hano kugira ngo atubwiye ese inyuma iyo kubona Pasi atwara akagari ari ku Gisenyi agatwara neza cyane n'udukoryo twinshi cyane abaje ni menshi bakunze kwita udukoryo, ese bimeze gute uyu munsi minister? Ikaze kuri camera za Afrimax TV. Yeah, murakoze. Amakuru ni meza, turaho tumeze neza. Okay. Bari abantu barimo gukurikirana Afrimax TV barifuza ko ubasuhuza. Muraho, mumeze neza. Icyumweru cyiza, uyu munsi ni ku cyumweru. Okay. Uyu munsi twaje hano kuri stade kuri gahunda ya Pasi wa Mungu wacu ku Gisenyi. Ejo bundi ngo mwaramubonye atwara akagari atwereka utuntu twinshi dutandukanye kandi utuntu twiza cyane. Nyuma y'ibi byose ese gahunda imeze gutse uyu munsi? Uyu munsi uko gahunda imeze na Pasi yavuye ku Gisenyi kubw'ubutumire bwa Perezida wa Repubulika. Perezida wa Repubulika amakuru yamugezeho, arareba Pasi nk'uko wavuze kagare, ariko nanone ahita afata icyemezo cyo kumuha impano, ariyo uyu munsi Pasi twamuhamagaye ngo aze tumushyikirize impano ya Perezida wa Repubulika. Harimo igare rishyashya ryiza rikomeye kuruta iryo Pasi yari afite, na kasikete kugira ngo ashobore kuba yiproteja, kuko nk'uko wabibonye atwara igare ariko nta bikoresho afite. Okay. Yego. Impano ya Pasi uyu munsi iturutse kwa Perezida, nyakubahwa Perezida Paul Kagame, Perezida wacu. Yego. Yeah. Iturutse kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Okay. Abantu bashobora kwibaza ese nyakubahwa Perezida yayibonye gute cyangwa yamubonye gute Pasi kandi yamuhaye gute iri gare? Yamuhaye igare kubwo gufasha abanyarwanda cyangwa se gufasha na ministere kugira ngo dushobore natwe gushyiramo imbaraga, gushakisha no kureba abo bana bafite impano yihariye kugira ngo dushobore natwe kubafasha kubazamura, ariko niwe urimo kuduha icyerekezo. Bigaragara ko yishimiye ibyo Pasi akora, yishimiye impano za Pasi, noneho bikaba ngombwa yuko kugira ngo n'undi mwana uwo ari we wese ufite iyo mpano nabona ko Pasi yabonye impano ya Perezida wa Repubulika, nawe ashobore gukomeza muri iyo nzira ya Pasi, natwe dushobore gushyiramo imbaraga kugira ngo abo bana bafite izo mpano tugerageze bose tubashakishe mu gihugu, bashobore kugira dushobore kubafasha kugira aho bava naho bagera. Okay. Gatoya na guha story ukuntu twabonye Pasi. Pasi naramubonye kuri telefoni y'umukobwa w'Igisenyi. Yasanze Pasi ari kunyonga igare ryiwe akora utuntu dutangaje. Umukobwa afata ka video gatoya cyane. Nyuma yo gufata kare ka video nge twarabonanye anyereka utu video mpita mubwiye ngo uyu muntu uramuzi, twamubona gute? Arambwiye ngo ni wo kugisenyi. Ndamubwiye ngo tugomba gufata urugendo kuva hano mu mujyi tukajya kugisenyi. Icyanshimishije cyane nuko twafashe iriya video yagaragaje feedback cyangwa recognition
cyane kuva ku bantu bose abakurikira na Freemax kugeza ku mukuru w'igihugu cyacu President Paul Kagame nyakubaho. So ikaba yageze no kuri minister yanyu. Arabantu benshi cyangwa abajeni benshi bafite talents nk'izi ngizi, mufite n'izihe ngamba mufite zo kuvumbura izi talent no kuba promoting? Ya subiye inyuma gato kugira ngo wenda nshimangire twaganire na Pasi umwanya uhagije agerageza kutuganiriza aho yahereye ku igari ibihumbi niba ari 15 niba nibuka neza. Ariko igikomeye muri byo nuko we yumvaga afite iyo mpano ariko akagira n'akantu ko gusavinga kavuga ati nge mfite aho nshaka kugera ariko kugira ngo magere ngomba kugira ngo nge shira amafaranga make make ku ruhande nge nkora izo savings kugira ngo nshobore kugira icyo ngeraho. Uyu munsi rero ngarutse ku kibazo cyanyu ngendeye ku buzima bwa Pasi ngendeye aho yahereye naho ya ageze uyu munsi kubwo ibikorwa bye byagiye bishimwa n'abaturanyi nkabo bakoherereje ako ka video ibikorwa bye byagiye bifashwamo n'ababyeyi be haraho yageze aratubwira ati igari rya nyuma ni mama wanjye wamfashije ampa 60,000 nongeraho 5,000 nari maze nange gukorera shobora kwigurira riya gari mwabonye ariko ritageze kuri ruriya rugero rw'igari President wa Repubulika yamuhayemo nk'Imana. Ya ngarutse noneho ku kibazo cyanyu kuri talent detection ingamba dufite nizo kugira ngo dushobore kumenya abo bana bose bafite izo talents. Ntabwo ari mu magare uyu munsi niko twahereye kuri Pasi ariko muri discipline zose yaba mu magare yaba muri basketball yaba muri volleyball yaba muri football yaba horse yaba muri acrobats umwana wese ufite impano urubuga turahari ministeri irahari kugira ngo abo bana ibafashe ifashe no kubamenya nizo ngamba dufite kugira ngo dushobore kubamenya aho bari hose mu gihugu cyose. Urumva Pasi yavuye Rubavu ntago Pasi ari umwana w'i Kigali bigaragaza yuko bishobora no guha imbaraga n'undi mwana wese utari muri Kigali yumva ko afite izo mpano turahari kugira ngo dushobore gukorana nabo kandi dushobore kuzamura impano zabo. Yego n'undi muhungu twabonye yakoze imodoka nawe muzamurebe tuzamureba ubwo nabyo biradufasha kugira ngo ari mujye mudufasha kumenya ayo makuru yose turahari tu office zacu buzaho ziri natwe nka minister n'abo dukorana bose turahari information yose mwabona mujye mugerageza mutugezeho utwo tuntu cyane cyane ko dufite President wa Repubulika ubishyigikiye. Ni byiza cyane kuba ari president wa Repubulika akaba yashyigikiye uyu munsi Pasi umuntu wavuye i Rubavu akaba atwara akagari neza cyane kumwe na minister Aurore Mimoza turi kumwe nawe hano kuri Stade Amahoro. Pasi nawe akaba yavuye i Rubavu uyu munsi ikaba yaje gushyikirizwa igari ryiwe. Gahunda yo kumushyikiriza bimeze gute? Gahunda ryo kumushyikiriza twamaze kuganira nawe twamwumvise tuzakomeza tumushyigikire tuzakomeza tumufashe igari rirahari ryahageze. So ubwo igikurikiraho ni ukumushyikiriza impano ye yavuye kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane minisitiri ngira ngo igari rya kwegera hano na Pasi nawe wazano hafi Pasi uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo byinshi cyane kuko Perezida akaba yakwibutse yarakubonye ku bikorwa byiza byo gutwara igari ryawe mu gihe minisitiri arimo kuzana igari rya Pasi uyu munsi bimeze gute kuri wewe? Kuri njye uyu munsi nkanjye Pasi akagare uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo ni ukuri n'ibyishimo n'ibyishimo ndi kumva nezerewe cyane ntabwo nari mbyiteguye nanzi ko ari ibindi ariko birandenze. Okay. Reka mugiye minisitiri arimo kugushyikiriza igari ibindi byinshi turaza kubiganiraho unatwereke ukuntu watwara rino gari. Jya kuba minisitiri wa mushyikiriza igari ryiwe Pasi. Pasi ni impano nk'uko babikubwiye ni impano ya Perezida wa Repubulika. Yabonye video yawe yabonye ubuhanga ufite n'ubuhanga bukomeye n'ubuhanga buhanitse n'ubuhanga bukeneye ko abantu bagufasha kuzamura impano yawe.
rero nka perezida wa Repubulika yadutumye twebwe turatumitse tubahaye igari na kasike kugira ngo ishobore kujya inabafasha no muri mu gihe mutwaye mu gihe ushobora kugwa uyo watubwiye yuko kugira ngo ugere aho ugeze kenshi cyane waraguye ariko iyo uguye ntabwo waheze hasi waraguye ugahaguruka ukongera ukabisubiramo ukongera ugasubiramo noneho ukongera noneho ukageraho ugeze uyu munsi so niyo mpamvu ni kasikira hari kugira ngo ushobore kwiproteja uramutse uguye cyangwa ugize impanuka ntugire icyuba yego is it the right yes twebwe turatumitse Yes, pasi nyuma yo kwakira igari washikirizwe na minister ariko ni impano ya presidency nyakuba presidency n'icyo bavuga Of nakuri ndishimye cyane ndashimiye president Paul Kagame nakuri kuba babonye ama video yange bakamfasha nakuri imana iguhe umugisha imana bishimo byandenze nokuri merci urakoze cyane kuba wagize igikorwa nk'iki ukamereza igare ubu nayo ngiye kongera imyitozo nkare cyane nokuri urakoze Epasi turebye iri gari ni gari ryiza cyane kandi ni gari n'amagari agezweho kandi niyo bakoresha amandi babayika nkawe kuba ryakugezeho kuri wowe warufite inzozi zo kuzabona igari rimeze gutya n'umusimbu Sinzi uko nabivuga gusa nge nakomeza kwishyamo ibyiringiro ko hari aho nzagera kandi nkazagira igare ryiza bite n'iryo gare nahereyeho kandi ryo rizangeza ku yandi nandi ntatekereza ariko ntabwo nari nzi ko byahita bitangira kakanye ntabwo nari nzi ko byatangira uyu mwanya ariko nukuri ndishimye Imana sizi uko nabivuga gusa Imana niyo yavuga ibyishimo mfite nonaha gusa ndishimye pe kubwira iki gikorwa Imana ibahe umugisha Perezida Imana imuhe umugisha nukuri I love you so much ni byiza cyane so niki ugiye kudukorera kuko ubu ngubu ugiye kongera ubuhanga ko ufite igari rigezweho igari ryiza cyane niki ugiye kudukorera nonaha kama kwako aribwo ndibonye ntabwo nahita nkora bihambaye birenze bisaba guhita mbanza nkumva uburyo rimeze ariko umuartiste agomba kwiadapta hose nange reka ngerageze ndikoreshe uko ndibonye nongerera imyitozo mbereke ndetse n'intangiriro yaryo yego kambereke reka utwereke ikintu wakoresha cyangwa ubuhanga wakoresha mu gutwara rino gari wahawe na president nyuma y'ahangaho turaza kuvugana nyuma yo kutwereka utuntu twinshi dutandukanye kuri iri gari this is Afrimax TV passing uyu hano umuhungu wanyu akaba afite igari ryiza cyane reka turebe ibyo akaba agiye kudukorera uyu munsi inyuma kuba yahawe igari na nyakubahwa president Paul Kagame reka turebe mu kanya gatagarukane kuri ka Afrimax TV stay there
Like 2 meters. Yes, kubakurikira na Afrimax TV uyu munsi n'umunsi mwiza cyane kuri Pasi n'abakunzi ba Pasi kuko uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi ni akazi gakomeye cyane. Pasi akaba ya kado yiwe kuva kwa mukuru w'igihugu Perezida wacu impano cyangwa kado y'igare ngiri hano. Ni gari ryiza cyane mu by'ukuri Pasi nguyu hano uko ariko kose inyuma yo kuba yaciriye igare ryiwe amaze no kutwereka utuntu twinshi dutandukanye akanakanya keza cyane kuri Pasi gushimira mukuru w'igihugu na bamushikirize irigari kuri uyu munsi.
Mbanje kubasuhuza abantu bakurikiranye Afrimax TV. Ndi gusuhuza byimazeyo mana yanjye. Gusa Imana imukubire inshuro igihumbi Mr. President umukuru wacu w'igihugu. Ni ukuri aradukunda cyane, aho aba afite akazi kenshi ariko akadukurikirana, akamenya imibereho yacu, akamenya uko tubayeho. Ni ukuri ntabwo bisanzwe. Abandi bayobozi ntabwo ibyo ngibyo babikora, ariko ndashimira Perezida umukuru wacu w'igihugu ukomeza kutugaragariza urukundo, akadukunda cyane, adukurikirana. Ni ukuri ndamushimiye cyane, ahari hose ndamushimiye mana yanjye, sinzi uko nabivuga. Ni ukuri ndamushimye byimazeho, kuko ni urukundo rudasanzwe atugaragariza. Kubona impano ituruka ku mukuru w'igihugu akaguhereza impano, ni ukuri ni urukundo rudasanzwe. Nanjye ikintu ngiye gukora, ngiye kugaragaza icyo nshoboye, kuko nanjye bangaragarije impano, bampaye impano, nkaba ngiye gukora ibindi birenze. Ngiye gukora cyane birenze. Imana ishimwe, ni ukuri birarenze cyane. Kubona impano nk'iyi, ntabwo nari nzi ko nayibona impano nk'iyi ngiyi igare, ariko inzozi zanjye ndi kubona nzigezeho, zibaye impamo. Ngiye gukora cyane, n'abandi aho muri hose, ni ukuri mukore cyane. Ibyanyu ntabwo byarangira gutyo, ukomeze ukore cyane, usenge, Imana izaguhuza n'abantu bakomeye. Yego, ni ukuri ndashimira Perezida. Nkongera ngashimira na Afrimax TV ikomeza kudufasha, ikatugaragariza amavideo yacu bakadufasha. Ngashimira Minisiteri y'Umuco na Siporo yadufashije ikaduhamagara bakadushyikiriza impano. Ni ukuri ndabashimiye. Bambwiye ko bagiye kuza bankurikirana bakamfasha muri siporo, nayo ngiye kugaragaza icyo nshoboye, ngiye kugaragaza aho imbaraga zanjye zoseho ziri, ngiye gukora cyane. Nanjye bavuge ko bafite umwana w'umunyarwanda ushoboye. Murakoze. Igari mu kanya twakubonye urimo kuritwara, wakoze, watangiye utarafatisha neza, ariko mu gihe cy'iminota nk'ibiri nabonye urimo gukora ibintu byinshi byiza kandi bitangaje cyane. Nicyo yatubwira kuri iri gare, kuko maze kuritwaraho urarizi. Iri gare uko naryumvishe ubwa mbere nkirijya, ntabwo nari nakumvisha ukuntu rigenda, ariko numvisha ari igare ry'agatangaza. Riratangaje. Niba bari kuye mu ijuru, niba ryavuye sinzi, riratangaje. Mba rirasimbuka, riguruka ahantu hose. Nanjye ngiye gutangira kujya nguruka amamodoka, amakamyo. Mu gihe gito muraje mubibone, iri gare ni special, riratandukanye kabisa. Ewan ni gare ryiza cyane pe, ni gare ryiza, nonge ngo ni ryiza, riratandukanye, rirenze n'andi magare mubona. Watweretse utuntu twinshi, twabonye urimo gusimbuka biriya byuma hariya ku muhanda, metero nk'ebyiri ngira ngo n'igice, wazisimbutse neza cyane. Mu gusimbuka kwiringiri nabonye urimo kuguruka nk'indege. Nibyo nakubwira, iri gare ni agatangaza. Ni gare riguruka, riratandukanye, wajya rifite maji, riraguruka. Nanjye nkumva noneho ngeze mu kirere, wumva ndi kwigendera nk'aho ari mu ndege, ariko riratangaje. Ni ukuri umuyobozi wanjye ndamushimiye, ni ukuri pe, byimazeyo. Ndagushimiye, Imana igukubire inshuro igihumbi. Ni ukuri pe, murakoze. Yes, murakoze cyane ku gukurikirana Afrimax TV. Pasi Kagari ngira ngo ni umuhungu wacu, turamuzi cyane. Ubu ngubu inzozi ziwe yavuze, ni nk'uko yabivuze ngo zabaye impamo, kuko nyakubahwa Perezida yamuhaye igari ryiza cyane. Mu by'ukuri nanjye nagerageje kuritwaraho, numva ntabwo ari nk'amagare asanzwe. Ubwo ariko kose Pasi, kubera ko azi utuntu twinshi ku bijyanye n'amagare, biraza kurushaho, kuko agiye kwiga
kwiga byinshi ubutaza twereka byinshi birenze so uko ariko kose natwebwe nka Afrimax TV nago tukabura gushimira nyakwa president wacu kuko mu bikorwa byiza nk'ibi ngibi kumbe nawe ajya reba akanatekereza aba bahungu bacu cyangwa izimpano zacu tujye tugaragaza buri munsi kuri Afrimax TV nawe arazireba akanagerageza kubafasha no kubareba no kubaba hafi so pasi uyu munsi uko ariko kose njewe ndakwifuriza byiza byinshi butatuzaza turebe naguhaye igihe gitoya tuzaza kugusura ku gisenyi n'irigari ryawe turebe niki ugiye gukora ariko ibyifuzo byawe ni biki nyuma kuba ufite igari ryiza nk'iringi murakoze ikifuzo cyanjye nuko twa none aho ubu ngubu kwanza ngiye kugenda nigishe n'abandi bana benshi cyane kugira ngo nabo bazamure impano zabo noneho nibyitwe koko bazikintu gusabwo bitangire bitubesheho bitangire bibe akazi kacu tujye tugenda mu bitaramo bitandukanye natwe bitubesheho tugere kure Murakoze cyane mu Rwanda hari impano nyinshi cyane kandi natwe nka Afrimax TV tuzakomeza kuzigaragaza izi impano nawe nimba hari impano z'abantu uzizi n'izi ngizi impano ari impano ziri hejuru cyane ariko zitazwi zikaba zipfubusa hariya mu makarite cyangwa mu mihanda n'amamvu nimba hari umuntu wari wose uzi ufite ibintu byinshi byiza uzatubwire twebwe nka Afrimax TV tuzaza tumugaragaze ministeri ya sport n'umucyo barabibona n'abayobozi bacu barabibona uko ariko kose dukeneye u Rwanda rwiza rwa talent cyangwa impano nyinshi nziza nk'izi ngizi na kindi twarenzaho uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi n'akazi gakomeye cyane pasi urakoze cyane president wacu nawe arakoze cyane kugikorwa cyiza nk'icyo ngiki ministeri nayo barakoze cyane mwebwe mukurikirana Afrimax TV murakoze cyane this is Afrimax TV online behind the camera ndi kumwe na Miguel my name is Bakti remember to subscribe kuri Afrimax TV byinshi byiza birimo kuza until next time ciao ciao bye bye